Posteri. Nu uscisi. Yari yette kuyeneza. Ubona gushyingura madamu wawe byaragenze gute? Niki wabwira ababashije kugira icyo bagufasha mu gushyingura? Yari yamukeguye yashiguye neza umudamu wanjye pe. Mu minsi yashize Ken yagize anniversaire. Wagiye kumureba aho ashyinguye, ese kuki wahisemo kujya hariya? Numvaga ko iriya fete nta ninayifetera kandi yaranyumvaga. Mwagezemo abapadiri? Nigeze nyine nyurayo. Nuko wenda padiri atashaka umugore. Ya n'ubu ngubu ntacyariyo kuko inshuti zanjye zose umubare munini ni abapadiri n'ababikira, ko ntago navuye muri kiliziya ku mpamvu z'uko hari icyo mpanenze, hari icyo nahabuze. Yego. Ahubwo Pastor Jacques yari yateguye kwambika madamu we impeta, ariko tukari twaramenye amakuru y'uko ari wowe wabyanze. Byagenze bite kure cyo wabyanze? Nimba waramuherekeje neza ukareba muri serekeye ya nabonye yari yamwambitse ikanzu y'abageni, yambaye ikanzu y'abageni ivara, wabonaga ko itariki y'ubukwe bari bayihinduye yabaye uriya munsi. Yego. Ariko bakunzi bacu turabasoje aho muri hose mu bihugu bitandukanye, abari muri Afrika, Australia, Canada, Amerika ndetse na Europe, aho uri hose wumva urimo rw'ikinyarwanda turagusoje. Imbere ya kamera zacu murahabona uriya ni pasiteri, uyu nguyu muramuzi cyane bamwita Jacques. Tubahe ikaze. Murakoze cyane. Mwatangira mwibwira abadukurikiye pasta, hari abantu batakuzi. Nitwa Reverend Pasteur Olivier, abantu benshi bazi ku izina rya Padiri. Padiri? Reverend Pasteur umpadiri? Urumva nyine umpadiri bwavuyemo pasta, ariko izina rya Padiri na Pasteri byose ni bimwe, nuko wenda inshingano iyo titiri ikora bari imwe. Ya Padiri, ya Pasteri, twese dukora bimwe. Ya nuko wenda padiri atashaka umugore, ariko inshingano zose z'ubwepiskopi tuba tuzihuriyeho. None umuntu yavuga ngo umupasiteri umupadiri, kuko ubupadiri ntibujya buva ku muntu kimwe nk'uko ubupasiteri butava ku muntu. Iyo abantu bakuzi hiryo zina ntago uri kuvamo. Mwageze mu bapadiri? Nigeze nyine nyurayo. Ya n'ubu ngubu ntacyariyo kuko inshuti zanjye zose umubare munini ni abapadiri n'ababikira, ko ntago navuye muri kiliziya ku mpamvu z'uko hari icyo mpanenze, hari icyo nahabuze. Yego. Ahubwo ni umuhamagaro wanganishije aho ushaka. Buriya umuhamagaro ni ikindi kintu wenda tuzaganira mu kindi kiganiro cy'ubutaha. Yego. Ubushize twabonye rero washyinguye umugore wa Jacques Kenya. Ni fiance wa Jacques, ntabwo yari yakabaye neza. Yari yabaye umugore ko bari bagiye mu murenge. Hariya ya. Kuko uvuye mu murenge arahubwo atushatse wamutahana. Ese urabyemera pasta? Urumva po ku politike y'amategeko iba yarangije akazi kayo, ariko ku rwego rw'idini cyangwa se rw'itorero twe duhamya neza, duhamya iryo shyingirwa mu buryo bw'ubumana, bakabana mu buryo buyobowe n'Imana cyangwa se bushyigikiwe n'Imana, ubwo baba bamaze kurambikwaho ibiganza n'abatambyi. Ariko leta nayo ntago twagushyingira leta itarabigiramo uruhare.
ubundi gushingirwa nta ari leta nta ruhare bigiramo ari ni itorero cyangwa se kiliziya nta ruhare rubigiramo ahubwo twe ari leta zije gushumangira ari ni itorero tuza tuje gushumangira umushinga Imana yatangiye ko ntago nari guhuza Kenya na Jacques ubwabo batarahura Imana niyo yabahuje kandi Imana niyo yabahuje so yibahuje rero baratumenyesha bamenyesha leta leta ikabafasha mu rwego rw'amategeko nk'abahamya itorero naryo tukaza nk'abavugizi b'Imana natwe tugashyiraho ibiganza ubwo mu ijuru bakanzura ko abaye umubiri umwe hari abantu bajye bavuga ngo rusengero nyarwo ngo ruba mu mutima wemeranywa nabo urusengero ubundi urusengero sinzi impamvu uvuze urusengero rusengero ni inzu ni inzu isanzwe iburaya ni ubu nagiri ubuntu bwo kuhagera ndetse ndanahaba yego insengero iyo zibuza abayoboke zihinduka bizihinduka amaresitora abakene bajya gufatiramo ibiryo bajya guhahiramo ziba ari ibisanzwe ko iburayi urabizi ko hasenga abantu bakuze abantu bageze mu myaka mikuru ubwo rero iyo zigeze igihe zibura abayoboke ziragurishwa zigahinduka amaresitora zigahinduka amasoko biba ari bisanzwe izo ni inzu rero zisanzwe ya ahubwo iyo umbaza uti itorero uti hari ubwo bavuga uti itorero riba mu muntu aho ngaho rwose nari kubona icyo nsubiza itorero n'urusengero se biratandukanye ya bitandukanye itorero ni umuntu kujya kumva umuntu arakubaje ati usengera muri hetorero arisubiza mu izina ry'idini ariko ntabwo yagasubije ngo nsengera mu itorero runaka ahubwo yagasubije ngo nsengera mu idini runaka uraganira cyane rero itorero ni Kristo kandi Kristo aba muri twe agendera muri twe arara muri twe tuzagushaka tuganire byimbitse ku bijyanye n'iby'amatorero kuri uyu munsi twari turi gukura ikiriyo kwa Jacques yego ndakubona twifuza kukuganiriza ariko impamvu nkubaje iby'abapadiri nuko ubushize bavugaga ngo mu izina rya Yesu mu kindi gihe mu izina rya Yesu biraducharenginga cyane turavuga ati se ni padiri no pasteri ariko twasubijwe tugarutse kuri Jacques kuki wahisemo ko uyu mupastori ari we ushyingura madamu wa Kenya pasteri n'ubushize yari yateguye neza ubona gushyingura madamu wawe byaragenze gute niki wabwira ababashije kugira icyo bagufasha mu gushyingura yashiguye neza umudamu wanjye pe badukurikiye muraza kwihangana Jacques ntabwo ari gushobora kuvuga neza araza kuvuga make ariko turabyakira uko yabi ari kuvuga tugarutse kuri pastor Jacques yari yateguye kwambika madamu we impeta ariko tukari twaramenye amakuru y'uko ari wowe wabyanze byagenze bite kure cyo wabyanze ntago Jacques yakundaga nyine umu sheri we cyangwa se umufiance we yego abantu badukurikiye mwagiye mubibona maranga mutima Ken yakiri mu mubiri uburyo bari bakundanye uburyo bari babanye neza namwe mwagiye mubasura mu rugo mwagiranye ibiganiro byinshi byerekeranye n'urukundo rwabo kugera aho bari bagiye no mu murenge bagasinya mu gitabo kirangamimerere urukundo mwabonaga ko ruhari
kandi ntibifuzaga ko bigarukira mu murenge bifuzaga ko bigera no mu rusengero kuko n'abakozi b'Imana n'abantu bakunda Imana mwabonye ko mu gusoza ikiriyo yifuje ko turirimba mwiyi minsi murabona ko ari gufashwa no kuririmba no gusoma ijambo ry'Imana chaque rero mu mibereho ye nkuko mwakomeje mubibona ni umukristo yego umuntu ukunda Imana anashima Imana anashimira nabantu bagiye bamufasha mu burwayi bwe anabasengera anabasabira umugisha no gukomeza kubona abantu bakomeje bamushigikira no mu guherekeza umufasha we yego n'amasengesho gusa amurimo yo kubasabira umugisha nibyo bimugize rero ayo maranga mutima yakomereje no kuherekeza umufasha we kubera ko yari yiteze of course kumwambika impeta imbere y'Imana imbere yacu nk'abashumba amaranga mutima aramuganza aravuga ati ni kubera iki yagenda ntamuhaye isezerano namusezeranije maranga mutima ni ngombwa kandi urukundo rugendana n'amaranga mutima yego nimba warahere waramuherekeje neza ukareba muri serekeye ya nabonye yamwambitse kanzu y'abageni ivara wabonaga ko itariki y'ubukwe bari bayihinduye yabaye uri ya munsi yego ariko nkatwe nk'abashumba twizera Kristo twarabisuzumye dusanga ubwo burenganzira tutabumwemerera kakwiriye kumuherekeza mu cyubahira mugomba ariko iyo mpeta akayimuha mu buryo bwo mu mutima kubera ko nyuma y'ubu buzima bwo kubura Kenya hari ubundi buzima agomba kuzinjiramo tugarutse kuri Jacques Jacques bakimara kukwangira ko umwambika impeta wabyakiriye gute yaramabaje kubera reaction reaction ariko nyuma bambwiye uko bigenda baranyigisha iki mbona nibyo ariko ngiye azaba n'umugore wanjye iteka ryose urabona wari wateguye ko wateguye impeta utegura ikanzu umaze kumwambika ikanzu wumvaga igikomba gukurikiraho ari kumwambika impeta ugiye kumva wumva ngo ntago imwambika ninde yakubwiye bwa mbere ko utayimwambika uwo munsi Wari wakubwiye ko utagomba kumwambika impeta nta muntu wabimbwiye wari wayikuze yari Tina mushishini mukizini washi na wa Kenya Tina mushishi wanjye muri Afrika baba muri USA US ni wari wanjye wayikuze ni wanjye sinzi bya no kwihangana Jacques mu minsi yashize Kenya yagize anniversaire wagiye kumureba aho ashyinguye ese kuki wahisemo kujya hariya no kubera ko hari sinzi kabisa uvaga ariho ukwiye kujya kugira ngo muyifete muri ko yes numvaga ko ibi yafite nta ni nayifetera kandi yaranyumvaga yaragukundaga kandi nawe waramukundaga wari mwarateguye ko muzayifetera hehe yaba akiri muzima oya ntabwo ndwe tuwayitegura ni surprise Pastor Jacques akimara kumenya ko atari umwambike umadamu we impeta nta kintu yaba yarakubwiye cyangwa se abandi bari babizi babyakiriye gute parewe yaje kubinsaba
arambira ati Jacques yifuje kwambika impeta umukunzi we isezerano yamwe yamuteguriye yego nibwo abegereye hanyuma mbabwira ko bitashoboka yeah impamvu bidashoboka ni nuko nyuma y'ubu buzima nkuko nabivuze ba Jacques ubu buzima arimo bw'agahinda katoroshye kubura umukunzi we nyuma yo kubabara azishima mwibyo byishimo azanashumbushwa ubwo urumva rero umwe gushumbushwa iyo mpeta azayambika undi ko harabyemerewe ko nta mpamvu impeta ya Kenya kuwayigumishe mu mutima we ariko iyo y'isezerano ryo mu ruhame nyuma yo komorwa ibikomere nyuma yo gukira Imana izamushumbusha yego Jacques ibyo pasteur avuze urabyumva gute byijana kwijana nyuma yuko bigenze kuri ya ora ari kindi teganya oya takindi Jacques oya ibyo uyu munsi nta ibyo uyu munsi nta kintu yabivugaho ntago yabona icyo bivugaho uyu munsi mfite gahinda mfite gahinda ayeye wapi kabisa Jacques hari abantu benshi bagiye bagufasha cyane cyane bashaka kuri social media bari kureba kino kiganiro cyacu nicyo wababwira wagiye bagufashije mu byago wagize ikintu na bashobufasha nabwira ngo barakoze cyane Imana ibahe umugisha n'ukuri ko Imana ngingiye mbura ikintu cyo kuvuga ahubwo mba Jacques biba byamurenze cyane akabura Pastor n'ukuri natwe turagushimira cyane uburyo washyinguye madamu wa Jacques byashimisha abantu benshi kuko wari ufite ijambo ribafasha cyane nk'abantu bari bagize ibyago dusoza abantu bagukurikiye batari basanzwe bakuzi wababwira n'icyo wababwira ni ukubabwira ngo nimukomeze mube hafi ya Jacques Jacques yabuze inshuti ye yamubagaho umunsi kundi yamufashaga koga abona ko ingingo ze ziracyafite ikibazo turacyafite akazi keshi muri rusange kuri Jacques no kumuba hafi haba kumuhamagara kaganirizwa no kubundi bufasha ubwo ari bwo bwose kugira ngo yumve ko atari wenyine buri muntu wese ukunda Jacques rwose namuha ubutumwa bwo kuvuga ngo akomeze hagarane na Jacques yego abanyamasengesho ndabaho ubutumwa bwo gukomeza gusengera Jacques yego abantu mufite ubushobozi ndabaho ubutumwa bwo gukomeza gufasha Jacques kandi imirimo dukora tukiri mu isi niyo izaduherekeza ndasabira umugisha abantu babanye na Jacques kuva mu burwayi bwe kugeza n'uyu munsi ndavuze ngo Imana y'amahoro ibaho umugisha ntizigire yibagirwa imirimo yanyu kandi aho mwakuye mugashyira muri Jacques kugira ngo agire ubuzima mwabikije muri banke idahomba Imana ibaho umugisha kandi nkomeza gusabira umugisha Frimagisi n'ibindi binyamakuru bitandukanye byagiye bigera kuri Jacques kugira ngo Jacques uyu munsi abe ashoboye ku
hagarara ko araho guhagarara bitakundaga imana ibahe umugisha kubuvugizi mutanahwema gukomeza kuvuga kugira ngo Jacques yumve ko atari wenyine imana ibahe umugisha pastor murakoze cyane mbere ko dusoza kino kiganiro twagisoza muturagize imana yego murakoze cyane turagushimiye imana yo kwizerwa no kwiringirwa kari wowe mana ibihe byose wabanye natwe tucyumva inkuru yo gukurwa mu Kenya kugeza tumuherekeje ndetse n'uyu munsi dushoje ikiriyo wabanye natwe wakomeje ushigikira uyu muvandimwe kugeza uyu munsi komeza umuhimbaraga uha umugisha buri muntu wese wamushyigikiye wabanye nawe ndetse nibi bitangazamakuru byose byashyigikiye uyu muvandimwe ubiha umugisha icyubahiro gikomeze kibe kwa buri muntu wese wabanye natwe mu izina rya Kristo Yesu amen amen pastor murakoze cyane imana ikomeze ibaha umugisha mu mirimo yanyu murakoze namwe kutwakira